Nta hantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Ngo n'igisenyi yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Ngo n'ikibungo yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. No mu murara yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Nta hantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Oh, ni murera yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Ahantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. No muri Kongo yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Mu rugerero yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Ahantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Ko mwese muri ibigogi, Ndi kumva mwiboronjotse, mwabicucumye, mwibagiwe ko Yesu yatahaga ahangaha muri Gikombe. Kumbe. Ahubwo byose byagiyeho, byafatiyeho ngo ikibungo. Ikibungo urahazi wowe? Ishwi. Ikibungo urahazi? Nakada. Imurera wari wahagera? Yesu yatahaga hano muri Gikombe, mwabicucumwe. Wallahi. Naho muhavuge hano muri Gikombe. Yesu uramuzi? Nanjye njya numva amakuru ko yatahaga ahangaha haruguru muri Gikombe. Nanjye ntawe nzi, ariko abase bariya ba sogokuruza, ibisekuru byacu byose, najyaga numva ko bambwira ataha ahangaha haruguru. Sha, aka ni akumiro ndagashwibanye. Naho muhashyiremo. No muri Gikombe yajagajayo, ahantu hose yajagajayo. Na 2020 tuzamusangayo. Ahantu hose yajagajayo. Ahantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Ahantu hose atajagaja, ahantu hose yajagajayo.